Twisigarize. Ariko Jemeni yanabasigiye. Uziko yarayijije, man. Jemeni akaye kurongera gukoramo hano. Yongera gukoramo hano. Oya, man. Si ibyo muri kurya. Ipuramani. Wowe mupeta arashaka kwizigamira. Rero ikindi ari gukora, muri gushyira umuntu agashyira hariya. Yasi ni muri sako. Ntayo. Jimmy, jya witonze sha. Girimeri ndagaze bahise batera umugongo se. Ibintu bitabaho. Ikibazo cyose cyane. Ngo no, njye mfite n'imboga gasiperi. Ngowe. Dora. Fata akavideo k'uyu n'uyu n'uriya. Shyiramo aho ngaho nyine ndakwereka. Ese ntabwo ari byo wamuswera? Ndakwereka ukuntu tuzikina. Ntabwo dushaka kuyabona. Si ubyumva se? Hari abandi. Umwe wacu buno tuzanagira bugende. Abana ubusa buruta ubusa buruta nimba nawe nishyizeho kabyanga. Akira, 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 akira kubona. Ntabwo ari Ntabwo kanya. Ye. Ni vuba vuba. Numubyeyi yaza uko byaza kugoma. Iyi koko mani kanywereke. Biragaragara. Iyi yo hasi byahagaze. Amafaranga. Shyiramo hano. Haza. Asa bose. Abundi gira ubwenge. Ariko ushaka kumena umuceri, ushaka kumena umuceri. Ewe, fata video, fata video la. Yola yola yola. Nyate. Yola yola. Nyate. Yeah. Munyate. We Shema, we ntabwo ujya muri video se? Mbese ubwo ngiye mbivanemo.